murebiraza nsoma ijambo ry'Imana turasoma ibyakozwe n'intumwa ibice bibiri ku murongo wa mbere byakozwe n'intumwa ibice bibiri ku murongo wa mbere umunsi wa pateko tusohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko umuri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane ukwira inzu bari bicayemo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo bose buzuzwa umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga imana yacu ishimwe turasoma ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana ibice bine umurongo wa 23 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice bine umurongo wa 23 ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka no mu kuri kuko data ashaka ko bene abari bo bamusenga imana ni umwuka n'abayisenga bakwiye kuyisengera mu mwuka no mu kuri imana yacu ishimwe nitwa Nyiramana Eugene guturuka kuri paruwasi ya Rukurazo ndi umudiyakoni ndacyari umukobwa Yesu aduhane umugisha twarangije gusoma mu mbe biriya zanyu tugiye kuganira ku ijambo intego ivuga ngo uwo muriro wa patekote uhore waka ku gicaniro uwo muriro wa patekote uhore waka ku gicaniro imana yacu ihabwa icyubahiro twarangije gusoma mu mbe biriya zanyu ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo urabona imana ihagaze mu rusengero rwaho mu gatenga ngo ivuge ngo ngewe ndi uwiteka imana imana iba mu bakozi b'imana bicaye hariya ikaba mu mwigisha dutumbira umwigisha utangiye kuvuga ijambo petero na yohana bahagurutse kiriya kiramakwiriyemo ryitwa ryiza imbaraga z'imana zibakoreramo bakibwira bati dutumbire mu gutumbira umwigisha harimo imbaraga z'imana zituma abadayimoni batagufata ngo bagusinzirize zituma wumva ku ijambo ry'imana uko imana yashatse kuryumva navuze ngo mwubukure umutwe mwese murebe hano uwo muriro wa patekote uhore waka ku gicani hari ibintu bitakwegera umuriro ntabwo umuriro ujya wegerwa iyo wegereye urashye ntabwo wakwegera umuriro niyo habonetse hasiri kwaboneka umuriro ntabwo wegerwa uwegereye washya uwegereye washya uwo muriro wa patekote uhora waka ku gicaniro turashimira Yesu wataye imana data mu ijuru akavuga ngo simbasize nk'impfubyi ahubwo mbasigiye umufasha dushimiye Yesu waduhaye ingwate y'umwuka wera dushimiye Yesu wasutse umuriro w'umwuka mu itorero haleluya haleluya Bibiliya ngo icyakoze muzahabwa imbaraga ikababwira naratangaye mbwira mugenzi wanjye ngo kamarampaka ni umuriro mumbwire ngo kamarampaka ni umuriro muzinduke muhamagara bayari yanyu imana izasubirisha umuriro iyo niyo mana kamarampaka ni umuriro kamarampaka ni umuriro kabahire kabajya amagambo n'amatiku uhamagara umuriro izabisobanura eri yaravuga ati uhaya mwikomeze guharura mu izina ry'uwiteka kandi mukorera bayari ejo kare muzinduke imana izasubirisha umuriro gabanya amatiku n'abahari kamarampaka ni umuriro ariko turashimira Yesu we
bakuru bafite umupaka bagarukiraho. Bafite umupaka. Ariko Imana dusenga nta mupaka. Imbaraga zayo zirakora. Nta murufu zigakora. Ahantu hatari inzira zikazihaca. Ahantu bidashoboka bigashoboka. Eliya ngo arangije aravuga ati bahanuzi ba Bayali. Ariko hari abafite Uwiteka Imana w'imbaraga. Birigite muhaguruka mwese muzamure ahororo ya muri riteraniro muzamure ahororo ya babiri uko byagenze. Eliya ngo arangije aravuga ati iyo wiringira Uwiteka ntabwo wugira, ntabwo uba uhagaze wemye. Eliya ngo aravuga ati bahanuzi ba Bayali, nimubanze muhamagare Bayali yanyu ngo barayihamagaye we barayihamagara kujya Bayali ifite umupaka igarukiraho imbaraga zayo zikarangira ngo barayihamagaye barayihamagara. Eliya aravuga ati nimwongere muhamagare, barahamagara. Eliya aravuga ati nimuhamagare ariko ngo batora n'ibyuma barisharura imivu y'amaraso igira iti ariko muri iteraniye Imana igiriye. Eliya ngo arangije aravuga ati dore imbaraga nahamagariye Bayali ntiyaza kugeza ubwo mutora ibyuma mukisharura amaraso agatakara murakeraho. Ngiye mugeze ngo hari ibintu imbaraga z'Imana ziri bubwire uyu munsi birakeraho. Eliya ngo arangije akora icyo yagombaga gukora arihana. Ngiye mugeze ngo gisenga Imana wihana, gisenga Imana wejejwe kugira ngo ugire ingingo ikurengera. Eliya ngo arangije akora icyo yagombaga gukora yatura ibyaha. Imana ikivuga, Eliya kivuga, Imana yumva. Ngiye mugeze ngo Imana yumva ijwi ry'umukiranutsi ikaritandukanya n'iya TV1 ikaritandukanya n'iyo ivuga. Ijwi ry'umukiranutsi iyo rivuze Imana igira iti Eliya ngo arangije akivuga, akivuga Imana iba yamwumvise iravuga ati Eliya we ndakubona wihariye uri umukiranutsi wanjye. Eliya we, Eliya we, Eliya we nakumvise wivunika nakumvise. Imana irangije ngo Imana iri muri iyo mu ijuru abahanuzi ba Bayali bagira bati bikutase baravuga ngo Uwiteka niwe Mana. Ariko mbwira mugenzi wanjye uwo muriro uhore waka ku gicaniro. Ubundi reka mbabwire ikibazo si intambara urwana n'ibibazo ufite, ikibazo umuriro waka, umuriro waka cyangwa ukemurisha ikindi kibazo ugakemurisha amagambo mike. Hoya kamaramaka ni umuriro, kamaramaka ni umuriro, kamaramaka ni umuriro. Umunsi wa Pentekote usohoye bose bari bari hamwe. Ikintu kibabaza Imana muri iyi minsi, abantu basigaye baterana, guterana no kuba mu mwanya umwe biratandukanye. Abantu mwese murateranye hano ariko kugira ngo abantu bazahuze umutima, Imana ikeneye abantu bahuje umutima, Imana ikeneye abantu bakorana umurimo bahuje. Hapana bica n'amatiku n'amahane n'oya, ikeneye abantu bahuje iki? Iyo abantu bahuje umutima Imana ikora ikintu cy'igitangaza, isiga ikimenyetso kigaragaza ko abantu bagize bato, ikora ikintu kizandika amateka mu gihugu cy'u Rwanda no hanze. Imana ngo yitegereza intumwa, Imana uko itekereza niko zitekereza, Imana uko yibwira niko zibwira. Irangije irasohora izongera mu by'umwuka wera babiswe muri nyavuga ngo umwuka w'Imana yaje. Sinshobora gusigara nk'uko nari ngize gute. Anyeganyeza byose, anyeganyeza byose, umwuka w'Imana anyeganyeza byose. Amahoro abantu, Imana yabwiye kuri amubwira ngo nzakujya imbere ahataringaniye nzaharinganiza, nzameragura inzugi z'ibyuma n'ibihindizo. Hari ibintu umwuka w'Imana iyo yaje ameragura, shaka umuriro w'Imana muri wawe ugira ibintu ushwanyuza. Igihe kirageze, igihe kirageze.
minsi ishize naganiye n'umukabera arambwira ngo kuki ibyaha bikabije abantu basenga, kuki ibyaha bikabije abantu basenga. Ubu habonetse itegeko rivuga ngo munyarwanda usenga wese genda witabe, hakaboneka umuntu ushaka umuntu usenga mu gihugu cy'u Rwanda, nta munyarwanda wasigara atagize ati uhereye ku itariki ya mbere ukazamura umwaka haba hariyo abantu basenga nta munsi n'umwe. Ibyaha bivahe, ibyaha bivahe abantu basenga, ubukomere buvahe abantu basenga, inzangano zibavahe, amatiku n'amahane biravahe, busambanyi buravahehe, bujura buravahehe, inzangano ziravahehe, ziravahehe abantu basenga. Umva, hari inshingano zo guhamagara Imana kugira ngo ikumve. Imana nayo igira telefone bayishakiraho, Imana hari telefone yayo itajya ibura rezo. Iya mbere ni uko uri mu kuri ihinduka, uri mu mwuka, igihe kirageze adate kirasohoye. Ubwo abasenga by'ukuri basengera adate mu mwuka no mu kuri, kuko adate ashaka ko abantu bari bamusanga. Imana ikeneye abantu bayisenga muri iki kinyejana. Ngiramugeza ngo Imana ikeneye abantu bayisenga, bakayisenga nta macenga, bakayisenga nta bucakura, bakayisenga batira amare mu bice. Imana ikeneye abantu bayisenga bakayibwira ngo Mana turakwemera, yareba igasanga koko barayemera. Abantu barasenga ariko batizera, barasenga ariko bashyajya. Ariko reka kubwire muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza mu mahanga yose bubaha Imana bagakora ibyo gukiranuka. Imana irabemera, nta rindi shyanga rifite Imana ifite imbaraga. Imana twiringiye, abiringiye uwiteka Imana bameze nk'umusozi witwa Siyoni, uko imisozi igose Yerusalemu. Ariko Mana, ndumva Imana muri iri teraniro ukwiho kubunze imiswi yayo ni ko Uwiteka abunze hehe. Reka mbabwire, kamarampaka n'umuriro, uwo muriro uhari ugira uti biriyemo ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu, kuko abo ubwanjye bahamagawe atari benshi. Abantu baranyazwe muri nyama ngo tekereza neza uburyo utwaye agakiza utabuye hasi ngo by'umwana yarahese kera. Abantu ntibacyumva amakuru yo mu murwa, ntabwo bakiryoherwa n'ijambo, nta byiringiro. Ariko reka mbabwire ikintu kigaragaza ko Imana ikwemera ni amahoro yo mu mutima. Bibiliya ivuga ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Hari amahoro dutunze nubwo waba uburaye, nubwo waba nta kuzi. Ikintu kikwereka ko Imana ikwemera ni ukuvuga ngo umwami Yesu akundaga amahoro. Kubw'imbabazi ze nyinshi nta mahoro, no mu byago zarimba nta mahoro. Yesu aba ibyanya na byose nta mahoro. Imitima y'abantu bahagazemo, ijambo riravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha. Ni ko Uwiteka agira ati abantu babuze amahoro basenga, babuze amahoro biyiriza ubusa. Reka nkubwire, haranira kwemerwa n'Imana. Imana ikwemera ikwemeza abantu, abantu ntibakwemera ngo bakwemeze Imana. Bivuga ngo ntawuzi upfa kuba ijuru rikuzi. Imana data wa twese ntibikuzi. Hamani yemeye Moridekayi yabishakaga. Kamabwire, naratangaye, iyo Imana ikwemera itegeka n'umwanzi wawe akavamo igisubizo cyawe. Iyo abari ubyumvise wari uhereje Imana icyubahiro. Iyo Imana ikwemera itegeka n'umwanzi wawe akavamo igisubizo. Habaye ugiye Moridekayi yubaha Imana. Imana Moridekayi ntakamenye Hamani ko atamwifuriza icyiza. Hamani ngo aravuga ngo uwo mwami akunda kubaha mugenzereza ate, uwo mwami aravuga ngo amwicaza ku ifarashi. Hamani yari azi ko ari we ugiye kugira gute, ugiye gutunga umuriro buri
itegeko ribayeho ngo genda muri ibyo byose uvuze ariko imana igira ibyo tungura muri iterana ibyo byose uvuze nta na kimwe genda ubikorere Moridekayi ugenda witegereza ahantu hose yagiye asiba iyo ijoro rikwemera rikwemeza n'aho utakwemera ntibirimo nko kubwa kunyagwa ku buryo bibabaro kubwo gusuhuza umutima ku mukene nonaha ndahaguruka nonaha ndahaguruka ariko kamubwire ku mukiranutsi imana igiye guhaguruka imana igiye guhaguruka imana igiye ariko waza muri haleluya muri iri taramira za muri haleluya muri iri taramira kubwo umukiranutsi w'imana imana igiye guhaguruka imana igiye ndashyira mu mahoro kakubwire naratangaye nsanga umukiranutsi w'imana imana imuhagazeho kandi umukinda abantu babona ko agiye gukorwa n'isoni imana imutamiriza icyubahiro ariko nzamuri haleluya we imana ihagaze ku mukiranutsi wayo kuko yavuze ngo zatanga ingano nyinshi zipfe kuko bandera y'inkora mutima nange nkagukunda nicyo gituma ntanze ingano nyarwo reka mbabwire ndashaka iki gihande nimba bazi ko imana yemera umukiranutsi iki ngiki bahaguruke bazamure haleluya namwe nimba mwemera ko imana yemera umukiranutsi mwikirize amena iki gihande muhaguruke kugendana n'imbaraga z'imana n'umuriro w'imana shitani yamaze gukora mu buryo bw'amayoborane mu minsi ishize nagiye ahantu kubwiriza ndavuga ni shitani nawe uri gukora nawe ufite umuriro wawe wakije washyizemo agatege noneho bahereje umuhanzi kuririmba umuhanzi ahagurukana isengesho ndangije umwuka w'imana akaba yamishyurira umuntu uri imbere ufite undi muriro muri afite izindi mbaraga z'abadayimoni imana irambwira iti ndashaka kwigaragaza negera uwo muntu ndasenga abadayimoni baravuga ngo twaje mu muyaga ndagumye ndasenga abadayimoni baramuhagurutsa none ashaka kurwana reka mbabwire bene data mbwira mugenzi ngo nutambare imbaraga z'imana iz'abadayimoni zo hano hanze zirahari ziri gukora shitani ari gukora mu buryo bw'amayoberane tugiye gusenga imana mwubike imitwe yanyu tugiye gusenga imana navuze ngo mwubike imitwe yanyu umuntu wese ahumirize tugiye gusenga imana bibiri abantu abantu bafite izina ry'uko bariho ariko dore ni intumbi abantu bari mu rusengero bararirimba barabyina ariko ubugingo bwabo bwamaze kugira buti sinongere kubona umuntu wongorana na mugenzi we mu nzu y'imana ntabwo ariho batera umuco nta nubwo ariho batera ikinyamupfura mujye mwubaha aha ni ahera h'imana imana itangira ubugingo buhoraho niko aka kanya uri mu rusengero impande ivuze cyangwa urupfu rugutunguye urumva uhamanya n'umwuka w'imana ko bajya mu ijoro igihe kirageze ngo imana ishyire ku mugaragaro itwikurure ibitwikiriye abantu ntibagitinya gusambana bari mu rusengero ntibagitinya kubeshyerana ntibagitinya kwangana ntibagitinya gukora ubugambanyi ngo bicare mu masaro ugambariye mugenzi wawe umwangire ubusa ntabwo ugitinya kugambarira mugenzi wawe ntibagitinya kunywa inzoga ntibagitinya kunywa za kambuca reka mabwiriza kuri bene data iki ni igihe cyo kwezwa bibiri abantu mugira umwete wo kwezwa ni uwo kubana n'abantu bose amahoro
ayubwe ku mutwe avugane n'ijwi ry'Imana avuga ngo nubwo nicaye ha mu rusengero impande ivuga cyangwa urupfu runtunguye ijuru naryamo biteye ubwoba abantu basiye bitwaza ibitabo n'imifuka gusa kugira ngo bamenye ko bakijijwe ibyo ukorera mu rwihereranwa ntibagitinya kujya kubaguza ntibagitinya kugendana imiti ntabwo bagitinya guterekera hari ibindi Imana ihoza Imana ihoza ibyaha birimo ngo udakonje ukaba utarize ngiye kukuruka Imana ihoza ibyaha abantu bakorera mu murimo rekera aho Imana yaje kwirebera yireba ujye kureba ko ibyo barega inda niba ari ukuri Imana igiye gutwikurura ibitwikiriye ntukangwe n'ibituwana Imana irihisiye tugiye gusenga abantu bashaka kwezwa bahaguruke bahaguruke mwumva impande ivuze cyangwa urupfu rubatumye batajya mu ijuru bahaguruke ntiwihagarareho kuko imbaraga z'Imana zirahangaha reka nkubwire niba hari ikintu nabonye we Imana igiye guhana igiye guhana ingozi zibi igiye guhana abantu babuze Imana ariko arateseshwe abantu basiriye inzira basigaye bumva ibyaha by'inyongozabugingo ntacyo kubeshya nta kibazo gusomana ntacyo oya kwiba ntacyo Imana irihise gutwikura ibitwikiriye turasaba umuntu wese kugira ngo wumva impande ivuze cyangwa urupfu rw'umutungo yatajya mu ijuru aza muri kiganza tumufashe gusenga wowe uhari za muri kiganza hari ibintu byakubahutse hari ibintu byagutondagiye umuriro warazimye ibyaha birinjira inkongoro ziraza ku gicaniro abantu baranyazwe kera wajya kuryama ukarota neza ugakawuka mu gicuku ugasenga hari ibyaha wanyazwe wanyazwe ibihe byiza byo kubana n'Imana wanyazwe ibihe byiza umva waranyazwe we waranyazwe waranyazwe kera wajya gufata iminsi ibiri ugasenga ugahamagara Imana ikaguha imbaraga zo kunesha ibyaha ariko ubu ngubu waraziruye zirayorota inzozi mbi karota inzozi z'ubusambanyi umva wataye umugabo wawe uti umugore wawe Imana ije kureba Imana ije kureba yuko ibyo bakurega ari ukuri amagambo ari menshi ku musozi uravuga ngo horera Imana Imana yakwitegereza imirimo ukora n'imbuto wera mu kazi muri karitsiye muba mu bana Imana irabihaze we hari we dome ne foke ne brasiye no wa Imana ihaze ibyaha abantu bakora mu murimo wowe waza muri kiganza haguruka tujye gusenga wowe waza muri kiganza haguruka imbabazi z'Imana ziraha kugira ngo Imana ikubabarire nuca bugufi ukemera Imana yiteguye kukubabarira mwe mwahagurutse nimutari intambwe muzamuke hano mwe mwahagurutse mutari intambwe mutari intambwe mwebwe mwahagurutse muzamuke hano mupfukame kugira ngo mwereke mubwire uhereye mu gitondo usanga ukageza nimugoroba Imana itakwemera yawaruhiye ubusa ubu ijambo niyo ryatambuka nta mahoro y'abanyabyaha nta mahoro yo mu mutima ufite uraryama ariko ugakanaguza bitewe n'ibizira ukora Imana ihaze ibyaha ihaze ibyaha igihe kirageze umuriro warazimye ntiwihagarareho ntiwihagarareho umuriro warazimye ibuka ibihe wahoranye ibuka iminsi wagenda ugasenga ugasenga ukaba amaso ukanesha icyaha mujinyura gutsinda usigaye uhamagaza abana ibitutsi ntabwo ukiyita amazina wabise ahubwo usigaye uhagarara ugahamagaza abana ibitutsi ukajya kuba reka nkubwire ntabwo ubizi ubujura bwawe bibiliya ivuga ngo dore hariho umunsi w'Uwiteka muri Maraki hariho n'abasa n'inkozi y'ibibi zose barwara ibishingwe tugiye gusenga turasenga mu giciro bibiri umuntu wajejwe muri iri terane ntihaguruka dufashe gusengera abandi ntiwihagarareho ntiwihagarareho kuko hano hari imbaraga z'Imana kandi reka nkubwire uretse kwemera intege nke zawe ngo Imana ikubabarire Imana irakuzi kurenza uko abantu bakuzi umuntu wumva impande ivuze cyangwa urupfu rw'umutungo yajya mu ijuru haguruke haguruka uvuge ati ngewe ndumva najya mu ijuru impande ivuze aka kanya cyangwa se ndamutse sohotse hano mu rusengero nkapfa ijuru naryamo niba utejejwe tambuka uzi hano ariko muri kumva icyo mu umuntu utejejwe agapfuka amahanga mwihutisha mwitwire umwana ariko muzi ko Imana ireba niba utejejwe pfukama niba wejejwe haguruka usengere abandi gusa nawe uri intumbi ntiwihagarareho ibyo ukora mu rwihera
wese nta muntu uri uguhembe niba utemerwa n'Imana waba uri hano ukora iki ezwa Imana ikeneye ko abantu bezwa mwubahira Imana muri twebwe navuze ngo tujye gusana mu byiciro bibiri umuntu wumva yejejwe arahaguruka utajerwa araza apfukame ko ndaba bicaye mu ntebe muri gukora iki mwubahira Imana muri twebwe kuko ntabwo muri aho n'Imana ihagaze mu rusengero ngo ha mugatenga mwubahira Imana mu bakozi b'Imana haguruka cyangwa wicare niba wajerwe haguruka cyangwa uze upfukame tugufashe gusenga abantu bicaye muri mu kihe cyiciro abantu bicaye muri mu kihe cyiciro tujye gusenga Imana uberegura uhagurutse ubu Imana ihagurutse aka kanya ntuje kumaze iminsi ubashyira ku matelefoni ntabwo uzi inzozi urota z'ubusambanyi kugira irari kugeza ubwo urota inzozi z'ubusambanyi ntabwo uzi abantu maze iminsi mufitanye inzika eragura uhagaze ngo ugiye gusengera abandi reka nkubwire ntiwirarire ntiwiyemere Imana ije guhana muri iki ntimubona abantu baraje ngo baze ari ikivunge bajya baza bamere nk'abari hehe Imana ije gutwikurura ibitwikiriye ni mwazwa iri jwi rikubwira kwazwa nturi nirire niko iyo ukuramo inzuka mu miti yawe uri umukobwa ubona ko ibyo ukora Imana itabibona Imana irakuruzi we urahagaze ngo ugiye gusengera abandi aka kanya impanda ivuze cyangwa urupfu rugutunga ijuru warijyamo uva mubyeyi ibi ngukora reka abantu maze iri buzira ntugitanga icya cumi cy'Imana nawe ngo urahagaze ugiye gusengera abandi imivumo ikuriho wahagaze mu mwanya wawe ukagira adresse reka nkubwize ukuri ntuzabwumva hake ariko Imana ikeneye ko ahantu mugikorera mwejejwe niko gukererwa iteraniro ntabwo kikiri icyaha erega urahagaze niba iteraniro ari saa tatu ukaza saa yine marayika w'Imana yamaze kujyana raporo urahagaze ngo ugiye gusengera abandi ewe aka kanya impanda ivuze cyangwa urupfu rugutunga ijuru warijyamo waretse kwishyira mu mwanya utari uwawe waretse ku Imana ikureba ku Imana ikwitegereza Imana kwikuruzi waretse ntabwo uzi ibyo ukora ntabwo uzi runaka wahugushe ntabwo uzi amagambo n'amatiku ufite ntabwo uzi amahane ntabwo uzi najya nyuma uzamo iminsi umujinya mu rugo ntabwo ukivuga neza basigaye bagira ngo uri uwundi muntu wavutse reka mabwira Imana iraje gutwikura ibitwikiriye ikwihana icyaha ntabwo ari ugukorwa n'isoni ahubwo ni uguhabwa icyubahiro igisambo kimaze kuvuga ngo Yesu nugera muri paradiso yawe unyibuke Yesu yarakibwiye ngo ngwino tubane iyo ataza guca bugufi ngo akimenye ko ari igisambo ntabwo ijuru riba ryarakibonye ariko kuko yaciye bugufi akazwa ukwiye kozwa niyo fondasiyo y'imigisha yose Imana kugira ngo igutabare ni uko wozwa ikagukiza amaboko yawe bushya tugiye gusenga wowe usigaye impanda ivuze cyangwa upfu rugutunga ijuru warijyamo twisengere ntiwaba uri aho mu ntebe ukeneye imbabazi z'Imana turarangije reka dusenge Imana utaratura naza mu kiganza wowe usigaye mu ntebe ufite iyi aderesi iyo ubona usoma na wejeje ibitero wa mukobwa we iyo ubona wiri gukora ibizira ntabwo ugitinya kugambanira mwene se nta nubwo abantu bagitinya kugendana imiti bari mu nsengero basenga amakimbirane ni menshi n'uburyarya n'ubucakura abo mukora n'umurimo ntabwo muhuje ubwibone bwaraguhetamishije warangiza ngo mana ndakumenyesha ko Imana yera muri iri teraniro Imana yera yanga imigambi y'icakura rihoze ikibibi abantu batinze mu mwijima babona habona batinze mu mwijima babona habona aka kanya urumva ijuru warikandagiramo ubu urumva ijuru uhamanya n'umwuka w'Imana gukererwa wapi icya cumi wa ariko reka mbabwire Imana iri isi ibyo mbona Imana iri isi ije guhana no guhemba ije gutwikurura ibitwikiriye ese ubu muri aka kanya utihagazeho ko ibihe wahoranye atari byo ukirimo umuriro ko wazimye wumva umuriro waza kuzima nta byaha wakoze tugiye gusenga Imana utaratubaza mu kiganza bamufashe
wowe usigaye wicaye aka kanya Imana ikugenda bya kubera byiza, wowe uhagaze urumva impande ivuze wakwinjira wumva wamanya n'umwuka kuri umwana w'Imana. Nta gereza nta gihano, ariko Imana ije kwigaragaza. Reka mbwira, Imana izatabara umukiranutsi. Ibintu byose wakumva n'ijambo wakumva, Imana itakwishimira. Ufite icyaha muri wowe. Bibiliya ivuga ngo wowe ufite imyobo, ibiguruka mu kirere bigira ibyari. Muri wowe nabuze abakurambika umusaya, abantu babuze amahoro kandi basenga bitewe n'ibizira banze gukuraho bituma abantu yabaye akahebwe. Rapoda sagana wa fala pasi heno dananda garasiya heno po fero gidi waya bota shapi farata wa imani chara yako wezwa warako abantu wa ntago bashaka gukorwaho ku byabya watambutse ukaza ukatura ukaba muri iteraniro wajejwe Imana ikaguhereza umugisha kaguma ukumva amagambo y'Imana ariko utunganyijwe wajejwe uri ahantu Imana yishimira. Ubu muri aka kanya tubwizanyije ukuri, umutima uraguhamiriza ko ijuru warijyamo. Tugiye gusenga tugiye gusenga. Ubu hano wahagaze n'abejejwe bagiye kudufasha kugira ngo dusengere bene data. Mwebwe se mwasigaye mwicaye mufite iyi aderesi, mwubahire Imana mu bakozi b'Imana, muyubahire muri mwarimu muyano mu bashyitsi. Ntimurabona Imana ihagaze hano mu rusengero mu gatenga. Utazasuzugura Imana yakuremye kandi utabizi, utazasuzugura Imana kandi utabizi. Mwubahire Imana mu bantu yahamagaye, mwubahire Imana mu bantu yasize, mwubahire Imana mu bantu yagiriye icyizere, mwubahire Imana ntabwo izi inzira yadutumye iri muri twebwe. Muyubahe igihe kirage data kirasohoye ugabasenga by'ukuri. Tugiye gusenga Imana, nitumara gusenga ubwo tubete dusengera n'abandi banyazwe ibihe byiza. Wahoranye impano z'Imana zarazimye, wajyaga wumva ibihe byiza byaragiye. Nicyo cyiciro duhita dukurikizaho. Karimo no gusenga mwarimu, ndagira ngo dusenge twese duhagurutse. Umuntu wese ahaguruke ku maguru ye ubishobora, dusenge. Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga ngo Imana yigenzuye abamarayika bayo ibabonamo amafuti. Ntaswe umuntu uba mu isi kandi waremwe mu gitaka. Ndagira ngo rero dusenge twese isengesho ry'imbabazi ku bantu bafite amatwi, ku bantu bumva bakumva Imana. Ndagira ngo dufatikanye dusenge. Muhaguruke n'abicaye, mwihangane mu cyubahiro cyanyu, muhaguruke. Kereka urwaye utabishobora akomeze yicare, ariko ukeneye imbabazi z'Imana, ukeneye kugirirwa neza n'Imana, nahaguruke dusengane Imana. Muzamure ibiganza byanyu dusenge. Imana ikeneye kukubabarira. Imana yakuzanye kugira ngo ikubabarire ibyaha, ariko n'ibindi byifuzo byawe bikore. Umuntu ukeneye imbabazi z'Imana niwe ushaka ko dusengana. Nta kindi Imana yaduhaye Yesu kugira ngo umwizera atazarimbuka, ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Muri ubwo bugingo rero kwizera Yesu ni kimwe, ariko ubugingo ni urugendo. Urugendo, mu rugendo rero hari ibintu bishobora kwanduza ubugingo bwawe, ariko ntibivuze ngo amaraso ya Yesu icyo yamenekeye ni ukugira ngo Yesu umunyabyaha abonere. Ufite inzira yo kujya mu ijuru, nibyo, ariko reka dusenga n'Imana, kuko muri iyo nzira hari ibintu byinshi byagiye bikwanduza. Ni ngombwa ngo tubwire Yesu utweze. Mwami turagushimiye, turaguhimbaje Mwami, uri Imana y'imbabazi nyinshi, uri Imana itinda kurakara ikihutira kubabarira. Dusanze umuriro warazimye. Salomo yaravuze ngo inkwi zishize umuriro nawo urazima. Iyo amasengesho ashize umuriro urazima.
kandi wari warategetse abalewi urababwiye ngo mwabalewi mwe umuriro ku gicaniro ntukazimye ntugasinzire bageza aho bararangara ngo rangije urazima bajya kurahura undi muriro utari warategetswe bawucanye bose bawucanye bakubita hasi barapfa tubabarira uburangare twagize twagize uburangare bituma umuriro utihutanga twagize uburangare umuriro none warazimye nicyo gituma dusenze tukuramburiye ibiganza mwana aya maboko yacu impamvu tuyarambuye nayo avuga ngo twaratsinzwe tubabarire twaratsinzwe tubabarire babarira abagabo babarira abagore babarira abasore babarira abakobwa babarira abarinzi babarira abadiyakoni babarira abakristo babarira abakozi babo babarira abapfukamye batuje akanwa kabo hete pata ngo ede waya hey! babara halala laba ya siri badaya boy babari umuntu wari we wese uri imbere yawe babari umuntu wari we wese icaha n'igisa nacyo amaraso yawe yesu abasha kweza umuntu akamutunganya amaraso yawe abasha kweza umunyabyaha agatungana rwose umugayo n'urubanza rwawe abarwagaho ukamuvaho nicyo gituma dusenze dukuraho umugayo dukuraho urubanza imbabazi z'imana ziboneke kubapfukanye no kubahagaze kandi ijambo ryawe yongere itsinde abantu bimenyeho jambo de patambo elewa mana mana uri mana y'imbabazi nyinshi uri mana y'imbabazi nyinshi yo yo wategetse mose wategetse umugaragu wawe mose uramubwira ngo nzaca muri egiputa ariko abayisiraheli bazamenya ubwenge bazasiga amaraso ku nkomanizo z'imiryango marayika murimbuzi azamanuka areba ikimenyetso cy'amaraso azagisanga ntibazarimbuka maraso ya yesu yatuboneremo uyu watureberemo utwite abakiranutsi yareberemo abagabo yareberemo ibiteraniro yareberemo twese ijambo ryawe rishyigikiye twakiriye imbabazi zawe tugukomeye amashyi turabyizeye mu izina rya yesu amen tugiye gusenga imana abantu bajyaga bakoresha imana z'imana zikaba zarazimye bitewe n'ibihe bagiye banyagwa batambuka baze bapfukame tubafashe gusenga kera wajyaga urota inzozi nziza imana ikagukoresha mu mpano yaguhaye mu buhanuzi ugasengera itoroka mu maso tambuka niba iyo mpano y'imana itagikora zatambuka tukufashe gusenga nta bihe byiza wahoranye ntabwo wahoze ukorana n'imana ukajya wumva ijwi ry'imana imana ikagusura ubu ngubu ukaba utakibyumva ijwi ry'imana ryaratetetse muri wowe bitewe n'uko umuriro wazimye waranyazwa ntiwabimenya ukwiye kubwira imana ngo mana ongera ucane umuriro ongera uhunyatse ongera ungarukaho ngarurira imana mana zongera zicyare wongera usubirane ibihe wahozemo bwira imana yongera ikugaruke bwira imana yongera igusure bwira imana yongera igarure ibyo abadayimani banyaze imana ikugarurire ibihe byawe wahoranye ibiro mpamvu muzirikane guhamagarwa kwanyu waribagiwe bitewe n'uko umuriro wazimye ntabwo imana igikorana hari ibintu wagiye inyoko reka twongere dusenga imana dusenga abakozi b'imana hariya baze batuyobore dusengera bene data reka dusabe uyu mama ayoboye abwira imana ngo mana aba bantu ongera ubagarurire impano zabo mwami wacu yesu urera urakiranuka uri umukozi w'umuhanga bwoko bwawe buri imbere yawe mu izina rya yesu kirisito ratokiba rasando wayasiritando yatato
siku de bene staya nisina rya Yesu nisina rya Yesu jarubagarira ibihe byayo nisina rya Yesu barakwa nibarakwa bahanuraga nibahanure bahagaza wa Kristo urira w'Imana wongera wake muri bo urira w'Imana urira w'Imana wongera wake urira w'Imana urira w'Imana urira w'Imana urira w'Imana wongera wake urira w'Imana washaga kuri migozi urira w'Imana notwika urira w'Imana rere gota ya zerebo ni gota wa zerebo rezo ni gota ya rezo gota ya wa zini minifo topa ya zerebo rere rimo tago kituka zini ya sogo katika jina ya Yesu nisina ja Yesu nisina ja Yesu nisina ja Yesu zibaga za warwanyishe nisina ja Yesu wawimana nusutwike wawimana nusutwike urakoza Yesu urakoza Yesu kubagarura ibihe urakoza kubagarutseho mu izina rya Yesu urakoze amen tugiye gusengera hamwe tubwira Imana ngo mana cimuriro Imana yongere yacimuriro mu itorero ryayo uretse na mu gatenga n'ahandi yose Imana yongere yacimuriro duhaguruke twese tubwira Imana yacimuriro turagushimiye Imana yera mu ijuru turi imbere y'amaso yawe turashaka yuko wongera kwacu umuriro mu itorero ryawe wongera wacu umuriro wongera wacu umuriro umuriro muriho mwuka wera umuriro waka mu bake muriro waka mu bakobwa muriro waka mu basore muriro waka mu bagabo muriro w'Imana wake waka wake mana data wa twese reka imbaraga zawe zongere zigaragara mu bantu bawe ongera ugaruka ku bantu bawe ongera ushyira abantu bawe mana waravuze ngo iminsi imperuka uzasuka umwuka wawe ku bantu bawe iyi minsi twayikandagiyemo ayiwe mana ya Abrahamu na Isaka mana ya Israheli suka imbaraga z'umwuka kuko ari isezerano suka imbaraga z'umwuka ara kugira ngo abantu babashe kugendana nawe ongera usuka ibihe byiza gusa imvura y'urushaje hagati muri ubu bwoko turagushimiye kuri Imana yumva gusenga kwacu kandi witeguye Imana kujya neza umuntu wese uri imbere yawe icyubahiro kiri cyawe turagushimiye kuri Imana ikomeje kubana natwe ukaduhereza ibihe byiza muri iri toraniro duhagaze muri uwo muriro twirukanye imbaraga z'abadayimoni bakinga ikiraro twirukanye imyuka y'uburyo bwose tunateje ubwami bwose bwa shitani abadayimoni fashwa abantu bantu batabeki bashaka twirukanye imiyaga yose dufashe imbaraga z'uburyo bwose izina rya Yesu imbaraga zinaniza yara turazirukanye kaza mana turagushimiye tugushimiye kumva gusenga kwacu tugukomera mu mashyi twese mu izina rya Yesu amen.